Bana, ngombe nyisukure neza, zasanga isa fresh kabisa. Bambwiye ngo mu mabuja akunda ikintu cyitwa isuku. Utyo we. Mwakoze cyane kunyizera rwose ngo mbatware kuri uyu munsi wakataraboneka rwose mukiyihaha. Hanyuma rero hari ikintu natekereje, ndavuga ni ntabwo nagenda ntakikubwiye. Urabona hari abantu baba baragufashije mu buzima, barakubaye hafi. Hari umubyeyi wakubyaye, hari inshuti n'umuvandimwe bakubaye hafi mu gihe byari bigoye. Bene abo baba bakwiye gushimirwa, baba bakwiye rwose kuvugwa ibigwi bakiriho. Niyo mpamvu rero hari abantu bitwa Secret Memory barabigufashamo cyane rwose, bakagenda wowe n'uwawe bakabahuriza hamwe mu niya ya marangamutima yuje ikuzo n'umunezero muba mwaragiranye mu bihe by'ahashize, kugira ngo wongere ubibagarure, ubatereke mu biganza, ubabwire uti warakoze. Mu buryo bwiza bw'amajwi n'amashusho babinyuzamo, baragenda bakagutegurira ikintu cyiza cyo kugenda ugahereza uwawe, ukamubwira uti baho, gira abana, gira umugore, gira inka, gira ubuzima, gira Uwiteka muri rusange. Hanyuma rero fata telefone nguhere nomero yabo hakiri kare. Ni abantu b'ingenzi cyane, bafite icyo bita ngo weekend ikwiye uw'ingenzi. Yego, ya weekend ushaka kugira ngo uwawe umumare irungu, umuhoze ku mutima, umuvuge ibigwi, umushimire, umurate. 0783225676. Akira, bahamagara babwira uti ni Rusine rwose, barabigukorera neza. Cyangwa se ujye no ku mbuga nkoranyambaga zabo, ni Secret Memory RW. Yego rwose, hose barahari cyane rwose, babigufashemo. Ubundi rwose tubavuge ibigwi bakiriho. Weekend ikwiye uw'ingenzi hamwe na Secret Memory.